Nyuma yo kubitangarizwa n'abantu batandukanye ku ikabarundu muri Kayunza hagiye kubera ubukwe ariko abantu bakaba bakubise buzuye baje kureba ubwo bukwe. Rwe TV yagize amatsiko yo kuhagira ngo ifashe abadahari kumenya impamvu yo kwitabira bidasanzwe ubu bukwe. Kuva Kigali kugera ikabarundu no rugendo rw'amasaha asaga abiri. Ubwo twagiraga muri ubu bukwe bwa Solange Nduwimana na Eugene Sikubwabo ntibyari byoroshye kubona aho umuntu atambukana kubera ubwinshi bw'abantu bari baje muri ubu bukwe ibitari ukurya cyangwa kunywa gusa. Ahubwo yari amatsiko yo kwirebera ubwo bukwe. Solange Nduwimana ni umukobwa ufite ubumuga bw'ingingo amugaye by'umwihariko amaguru mu bumuga yavukanye aho agendera mu kagari kazwi gufasha abadafite cyangwa badashoboye guhagarara ku maguru. Yasezeranye ku mugaragaro na Sikubwabo Eugene udafite ubumuga. Ni inkuru itangaje kuko ni bumwe mu bukwe buhenze ugendeye ku mitegurire yabwo nta gushidikanya ko bwagiyemo akayabo k'amafaranga atari make. Ndagukunda kandi nzahora ngukunda iteka ryose ariko mwabamvere amashiye mwe abantu bidejeje mwabamvere amashiye areba. Nyamara uyu mukobwa ufite ubumuga abamwe bashobora kuvuga ko ubumuga butagakwiriye gutuma agira amafaranga yo gukora ubukwe nk'ubwo bw'igitangaza. Dore ko itangaza makuru mu mihango yo gusaba no gukwa ubusanzwe ikorwa n'umukobwa ari yo gusa ryemerewe gukurikirana. Umubyeyi w'indashyikirwa ngo aragushimiye ngo warakoze. Hari icyitwa Kea ni murebe hano icyitwa Kea ongera ibi byitwa Kea. Nubwo bibaho ntibisanzwe cyane ko umuntu ufite ubumuga bwa burundu asezerana akiyemeza kubana akaramata n'udafite ubumuga. Byagakwiriye kwishimirwa kandi bigatanga isomo ko ibyiza bikorwa cyangwa bikorerwa abadafite ubumuga n'abafite byababera. Ibi byakuraho ihezwa n'akato abafite ubumuga bakunze guhabwa bigashimangira intera y'ubufatanye hagati y'ufite ubumuga n'utabufite. Ariko ikibabaje nuko nubwo ubu bukwe bwabereye ku Karubanda abantu bicaye abandi bahagaze yewe hari n'abagombye kurira amazu n'ibiti ngo babukurikirane. Byagezaho umugeni atuma abayoboye ubukwe n'ibiryango ye gukumira itangazamakuru mu mihango ikurikiyeho ni ukuvuga kujya mu rusengero kwiyakira gutwikurura n'indi. Izi wacu zirimo izikamirwa impfubyi zikazinganyira nyina zirimo izikamirwa abasaza zikabarinda gususumira zakamirwa abakobwa zikabarinda kugumirwa. Nta mpamvu yasobanuye iyo kutemerera itangazamakuru gukurikirana indi mihango kuko abayoboye ubu bukwihe babwiye umunyamakuru ko ubu ari ubusabe bw'umugeni kandi ko adashobora kwihangana kabone n'ubwo yihanganiye ko bakurikirana ibyabanje. Hari ingero z'abakobwa bafite ubumuga bagiye barushinga n'abahungu batamugaye cyangwa abahungu bamugaye bagiye barushinga n'abakobwa batamugaye gusa si nyinshi. Ariko hari aho nanone byakunze kugaragara ko bamwe mu bahungu bahitamo kwiyemeza gushakana n'abakobwa bafite ubumuga bagambiri kubarya utwabo gusa. Ibi bigatahurwa ubukwe butaraba cyangwa rugasenyuka rutamaze kabiri. Hagendewe kubivugwa n'abantu birashoboka ko izi ngero zabo bitahiriye zishobora kuba imwe mu mpamvu yatumye Solange Nduwimana afata umwanzuro wo kutemerera itangazamakuru gukomeza gukurikirana ubu bukwe nubwo bitabujije ko bumenyekana. Fulgence ya Kizuera, Royal TV. Soso uyu musaza waje ko gusaba umuryango mugari kandi twamuguhaye. Niba kujyana niba hari uwari buguhe ntabwo tubizi ariko twamuguhaye.